Umugabo uzi ko afite umudamu yabyaye, ntabwo rwose kujya kugukanda kugira ute, ushobora kugenda uwo ukabarisha. munsi umwe, ariko indi minsi yose ukaba uzi neza ko uri hafi n'umugore wawe wabyaye, ukamwita, kuko nabonye nimba ari kimwe mu bintu bya mbere bifasha no kumva utuje, n'aya mashereka akaza, no kumva umeze neza, nuko mu bantu bagufasha n'umugabo wawe aba arimo. Biragufasha cyane, kuko ubona ko icyo kintu mwakigiyemo muri hamwe. Urumva, yaba ari mu gutwita, yaba ari mu kubyara, muri ya majoro ukabona rwose araje aragufashije umwana. Hari igihe umwana arira, Ukumva wagafata ukakashyira nka hariya hantu, ukakashyira nka hariya, ariko Ukamuhunga. Ukumva wamuhunga. Oya, nibyo. Ariko papa we akaza agahita amufata, akanamugukura iruhande, akamujyana mu kindi cyumba, uhita uryama ugasinzira. Ujya kubona ukabona wakanguka, ukabona umwana akuryamye, aryamye hano gutya iruhande rwawe, ugahita uvuga ati Uriya mujinya yaje yari afite wari gusinzira se, yaje kugira gutya, ugahita ubona kasinzira, ukabona kasinziriye no mu mahoro, kubera ko hari n'undi muntu maybe utari nawe.